aho nagenze aho nabereye sindabona umuntu n'uyu n'umwe wanga gukundwa. Gwai kase rero wewe ufunge video zanjye bwa mbere niba uri mushyashya hano nge nitwa Cyusa Educe nkaba nkuhaye ikaze mu muryango mugari w'abantu bashaka kwambara neza kwiga ndetse no kubona amafaranga. Guys, iyo mvuze kubona amafaranga mbamvuze kuyashaka uko byagenda kose. Rero mwiyumve mikaze nkaba mushishikariza gukora subscribe warangiza ugakanda kuri ako kazajya kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajye ubona aka notification. Ikindi ndashimira nawe udahwema kukigikira uko bwije nuko bukeye usharinga video zanjye umalike umakomenti nawe ndagusabira umugisha ku mana. Guys rero we mushyashya dore ibintu zijya hano kuri Cyusa Educe zahigira kwambara neza bijyanye n'imiterere yawe cyane cyane rwose uberwe wa muntu utabera ahangaha rero ntuzabyigira. Ikindi twigira ubuzima bwiza se ni gute twarushaho kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Turabizi ko muri iyi minsi hari ibirwara byinshi ariko I know ko ahangaha uzahigira kwirinda izo ndwara. Ikindi twigiraho ubwiza se ni gute twarushaho kuba beza twambaye neza twagize ubuzima bwiza se turabaho neza gute turasa neza gute. Rero twibanda mu maso cyane cyane kuko niho hari uruhu rushya cyane cyane ngira ngo mubabizi. Rero rwose tureba amavuta twasiga no tugomba kwasiga na maskrabu ama oil ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero icyo ngusabye ni uko utazekora amaso ya hano kuri Cyusa Educe nayo icyo ngusezeranyije ni uko nazijya ngute ngo hano umunsi n'umwe. Rero uyu munsi mbere yuko dutangira video yacu ndagira ngo mubwire wowe mushyashya ko ncuruza imyenda myiza cyane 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 ngira ngo uri kubibona uko nsa neza muri video muri video nambara nkwambika neza ncuruza imyenda y'amajipo amakanzu amakoboyi amajinisi amatise amakote mbese igitsina gore cyose uko waje uko meze kose ntabwo wabura umwenda iwanyu. Ikindi cyo nkubwiye ni uko nkwambika bijyanye n'imiterere yawe ibintu ubintu utigeze ubona n'umunsi mu maso yawe ndaza nkakureba nkakubwira ati ugomba kwambara iki kintu iki kiniki. Rero ndashimira abakomeje kungana. Ikindi wowe niba ushaka imyenda yawe mishyashya nyandikira kuri iyo nimero nkorera mu mujyi muri Tropical Plaza. Ikindi nkora delivery mu ntara no hanze y'igihugu. Ikindi kintu nakubwira ni uko impostinga buri munsi saa moya za mu gitondo ushobora kunyandikira kuri iyo nimero ukavuga ati sevinga nimero yanjye kugira ngo njyemo na status yawe mpita mbikora cyane ukajya wihahira kuri status. Rero ikindi rwose mungane mbambike neza guys mungane rwose murabizi ko ngira imyenda myiza amashati meza mumaje kumenyera murebe nk'iyi nambaye kandi zinambaye ndazifite nyinshi cyane amabara yose. Rero ikindi following kuri Instagram warahombye cyane rwose warahombye niho bibera niho biri kubera. Rero uyu munsi nifuje ko tuganira ku bintu nkuko natangiye mbivuga nifuje ko tuganira ku bintu bine byagufasha gukundwa. Ndabizi ko nta muntu n'uyu n'umwe udakunda gukundwa. Iki kibazo iki kintu abakunzi banjye barakimbajije cyo mbonye umuntu ankunda atanzi cyangwa tutaziranye mbifata gute. Ndabikunda cyane nta muntu n'uyu ahava aha hose akagera yaba waba uri umusazi waba urwaye waba utarwaye waba umfa nta muntu mutakunda kumuntu amukunda. Rero rwose nifuje kubiganiraho ko hari abantu tutirengagije muri sosiyete yacu ujya wumva kujya kumva ku muntu abasha ngiye amaraso yanjye n'uriya nagakorana shabura mu ntago mwiyumva mu ntago mukunda ntago ngira ute. Rero wowe udakundwa muri sosiyete tubamo cyangwa wowe ubamo aho ukorera cyangwa ibyo ukora byose ngiye kuguha umuvuno ngiye kuguha kingiye kuguha urufunguzo rw'ibintu bine wakora ugakundwa n'ahantu hari hose uri ugakundwa n'umuntu uwo ari wese ukubonye ugakundwa n'umuntu uwo ari wese utakuzi urumva. Rero ibyo niyo topic nifuza ko tuganiraho nakusa duhora tuganira n'utuntu two dutips umuntu yakoresha kugira ngo ubuzima bwe busheho kugenda neza kandi ndakeka ko ari byo biduteranyirije hano kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kugenda neza. Nta kintu kimwe kidutega nta kintu kimwe kitubangamira. Gukundwa rero muri sosiyete ni ibintu byiza cyane ni ibintu by'umumaro
kubera ko yikunzwe n'abantu umva ugira ubagiraho mugisha na wakakugiraho mugisha yikunzwe n'abantu ibintu bya byose ukoze biragenda biragenda kuko umuntu ari wese aba yifuza kugirira neza aba yifuza ko watera imbere rero udakunzwe n'abantu n'abantu umuntu abakuvuma kugira ute amivumo yose kagenda kakwirindira izi rero ni tips enye cyangwa imfunguzo enye wakoresha kugira ngo urusheho gukundwa cyangwa ukundwe muri sosiyete urimo cyangwa mu kazi urimo rero ibi bintu bine bizakuzanira urukundo n'ubikora muri sosiyete yose ubamo cyangwa ahandi hantu hose utuye cyangwa akazi ukoramo ikintu cya mbere yuko ukundwa cyangwa kugira ngo ugire igikundiro ni ibintu bitatu ngiye kukubwira mbere yuko ubigira ute ujya muri ibyo byose ni ibintu bitatu ngiye kukubwira biza byunganira bya bindi bintu ikintu cya mbere rero nshaka kukubwira wowe ubwawe nta muntu n'uyu n'umwe wagukunda wowe ubwawe utikunze ntibibaho nta muntu wajya kugukunda avuye hehe cyangwa wowe utikunda wowe ubwawe ntabwo bishoboka ikindi cya kabiri nta muntu n'umwe waguha agaciro wowe utakihaye ntibibaho nese waba ukora ikintu kibi nkaguha agaciro gute kandi wowe ubwawe ari wowe wagikoze rero nta muntu mwagukunda utikunze nta muntu mwaguha agaciro utakihaye ikindi kintu cya gatatu nta muntu n'uyu n'umwe ushaka kuguha kunyurwa wowe ubwawe utinyuze sibwo niko nabivuga wowe ubwawe utinyuze nyine wowe nimba utanyurwa ntiyo baguha ibya mirenge niyo baguha ibya mirenge niyo baguha ikintu icyo ari cyo cyose wifuza wowe ubwawe utinyuzwe ntago wanyurwa n'ibyo bintu baguhaye ibyo bintu bitatu rero iyo umajije kubimenya dore ikintu ukora ikintu cya mbere gishobora kukuzanira igikundiro cyangwa gishobora gutuma ukundwa mu bantu rero gishobora kukuzanira igikundiro cyangwa gishobora kuguha igikundiro mu bantu cyangwa gishobora gutuma ukundwa ni ukubaho ucecetse kubaho ucecetse buri mu byiciro bibiri hari wa muntu uri timide wa muntu uri sha nyine wa muntu ucecetse biraho ni n'umuntu uceceka nyine bituje urugero nimba ntukajya uhora wirata uvuga ngo njyewe ibi byiza njyewe nkunda gufasha abakene njyewe nkunda gutanga amafaranga njyewe nkunda kwambara neza njyewe nkunda uyabaho ucecetse wowe ubwawe uceceka rero mvuze si ukuvuga ngo uragera mu bantu ngo ikiganiro bari barimo uhita ugiteramo ubarusha ibitekerezo wumve ni wowe ijwi ryawe byaganje wapi gera mu bantu utuze uceceke wumve ikintu bari kuganiraho nimba ufite ide uyitange nimba nayo ufite uceceke icyo kintu rero mvuze cyo guceceka kubaho ucecetse wowe ikintu cya mbere ugomba kwiremamo ikintu ugomba gukora ni ugutega amatwi cyane kuruta kuvuga nimba umuntu aje akugana mutega amatwi ntuvuge cyane kumurusha ari umuntu nzi twajyaga wajyaga umbwira ati njye sinagendana na runaka ati mpamvu njye ntagendana na runaka ni uko sinshobora kumuha igitekerezo sinshobora kumubwira ikintu ahubwo aho twavuye n'aho tugiye kugera aba ari kuvuga ntashobora gutuma mvuga wumva ko rero uwo muntu ntabwo abantu bose bamukunda udatuma abandi ngo bavuge udatega amatwi abantu nicyo gihe umunani ubwo yakugisha inama kuko ntabwo watuma akubwira ibyo we ababaye cyangwa ibyo ashaka kukugishaho inama kubera iki wahita uvuga cyane rero kubaho ucecetse nicyo kintu cya mbere cyatuma bikuzanira igikundiro muri sosiyete cyangwa ku kazi urimo ugasanga n'urugero ugeze ku kazi ni wowe bwa mbere nta n'ukwezi uramara ariko utangiye kubabwira ati mva rero mbabwire ati ngenda abona ariya marido ari hariya ku rugi twaze yahindura ati rero ngenda abona twajya muri picnic ati rero ngenda abona ndabona umuyobozi wacu ntazi ibyo arimo ndabona ngewe ntazi nta n'ukwezi urahamara ariko umva ukuntu uri kuvuga icyo gihe rero abantu ugezemo batavuga ati ariko si uriya muntu bimeze bite uriya muntu uko avuga cyane kandi murabizi ko muri sosiyete yacu tuba dufite abantu uvuga ati uriya muntu aravuga we atashyira aravuga ntashyiremo n'akitso n'akadomo urumva ko rero kubaho ucecetse ariko atari bya bindi bya timide ni byiza cyane kumva ko ugomba gutega amatwi mugenzi wawe mbere y'uko ugiye mbese wowe shishikarira gutega amatwi abandi wirinde kuvuga cyane icyo ni ikintu cya mbere gishobora gutuma
urushaho gukundika cyangwa urushaho kugira igikundiro mu bantu cyangwa ikintu cyamenye gishobora gutuma ukundwa muri sosiyete tubayemo. Icya kabiri, uko ugaragara inyuma. Guys, turabizi ko muri sosiyete yacu abantu bambara neza, abantu biyitaho, ukunyo inyuma uko ugaragara hari igihe bikuzanira igikundiro. Uzarebe iyo umuntu yambara neza, mukorana, muramukunda. Uzarebe iyo umuntu yitaho, azata adahumura nabi, aza yasokoje, azabona ukeye, muramukunda cyane. Baba batura no musirimu, nzamwigiraho byinshi. Rero uko ugaragara inyuma nabyo bishobora kwafekta igikundiro cyawe. Na apana wa muntu jwabiriye, apana wa muntu uhora ujagaraye nyine ngira ngo murabyumva. Iyo mwambara neza, iyo uhora usa neza inyuma, abantu bose baragukunda. Guys, twibukiranye ko ndi kukubwira ko ibintu byibaza byagufasha kurushaho gukunda cyangwa kugira igikundiro muri sosiyete tubayemo. Kugaragara neza rero inyuma nabyo bishobora kukongerera igikundiro ku bantu. Ugahora usa neza, ukamenya kwambarira imiterere yawe, ugahamura kwambara amabara, ukamenya kwambara amabara meza, ukamenya kwambara amabara ajyanye, ukamenya kujyanisha, ukamenya kwambara inkweto nziza, mbese nyine wakubisemo agakaruvati kawe, agakweto kawe, ukigendera ku gapantaro kawe, ugakubitamo ukajipu kawe, ukigendera uri smart, ukibuka gutera ipasi, ukibuka kwambara umwenda ufuze. Ikindi kintu cya kabiri abantu bagukundira, bashobora kugukundira uko uhumura. Nibyo ndi kuvuga ngo uko usa inyuma nyine ugahora uhumura. Ntabwo guhumura ari ibintu byo kuvuga ngo uragenda uguhe parufe ibihumbi 40. Hari na bariya bafanga amaparufe, guys, kambibera umuvuno. Bari abantu bafanga amaparufe ukuntu bahindura, baguha agacupa bibiri ibihumbi bibiri n'agacupa karimo, ariko akakuvangira utuperfume twiza duhumura. Rero kugaragara inyuma nabyo bizakongerera igikundiro, kuko burya kwambara neza si uguhendwa, kwambara neza si ukwambara ibintu bihenze, kwambara neza si ukumanuza ibebe y'ibihumbi 80. Kwambara ibyo bintu nabivuzeho cyane. Iyo wamenye imiterere yawe, ukamenya kuyambarira, ukamenya kujyanisha amabara, umva nta kintu na kimwe cyatuma umuntu atagukunda. Ntacyo pe, si ubwo icyo kintu cyaba ari igiti. Rero rwose uko ugaragara inyuma byakongerera igikundiro mu bantu. Noneho uko ugaragara inyuma birimo no kugenda ukwiyitaho bisanzwe, ukora siporo, ntugende ngo usange n'urugero ijosi byafatanye n'umutwe, ntugende mbese wowe yitaho mu by'ukuri yitaho. Kandi kwitaho biri mu bintu byinshi cyane, harimo gukora siporo kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Sibyo no kwitaho, nibyo byo gukora siporo biragufasha mu buzima bwawe bwose. Ikindi cya kabiri, kwitaho ukora siporo urushaho kuba fiti mu minsi iri imbere. Ndagakora video y'ukuntu natakaje ibiro, nanyumva reka kubyibuha cyane nabyo si byiza, ariko nanone sinakirengagiza ko hari abantu bafite umubiri wo kubyibuha, ariko Imana yabaremye. Gusa nyine kwitaho biri mu bintu byinshi cyane: gukora siporo, kwambara neza, kwisiga, kwambara inkweto nziza, kugira ute inkweto nziza si ukuvuga ngo ni za 50 neza 15, ukibuka gufura inkweto zawe ntugene muri sosiyete urimo ngo nuhakandagira batangiye kwifata ku mazuru, shaka akantu k'icyatanu usigemo kwaha, nuzamura akaboko kawe umuntu yumve humura neza, basimati mbese muri rusange. Ibyo ndabizi ko bizakongerera igikundiro muri sosiyete. Ikintu cya gatatu kizatuma urushaho kugira igikundiro ni ukuba busy. Kuba busy nshatse kuvuga si kwa kundi ugene ngo uhere abantu bakubure bagire utoya. Kuba busy mu bintu byawe. Uyu munsi upanga umunsi wawe uvuge ati ngewe uyu munsi ndakora iki n'iki, ugikora ukirangize. Umuntu uwo ari wese mbese sinzi ukuntu babivuga, umuntu ntagufatire aho akuboneye. Uhuye n'umuntu ku kiramba arakubwiye ngiye Nyabugogo, nawe nuragize uhita ukatugiye Nyabugogo. Uhuye n'umuntu mu mujyi arakubwiye ati ndi mu mujyi nsanga i Kanombe, nawe uhita utega moto uhita umusanga i Kanombe. Biba bizi
nuba busy ibintu byawe zabikora neza umuntu ntago azagutesha igihe ntago umuntu mbese umuntu azanavuga ati uriya muntu akorera ntago se tujya tuvuga muri nk'abantu nk'ahantu dukora cyangwa ibyo dukora ati uriya muntu agira gahunda nicyo kintu cya mbere mukundi rero nawe ba busy mu bintu byawe ubyiteho wo kujagajaga ngo umuntu ngo akufatira akuboneye wapi umuntu agufatira akuboneye ka gaciro kabuza uri kugatakaza igihe cyacyo cyose niyo yaba ari mu bibi cyangwa mu byiza mu bintu agufite mu maro rwose uzajya kubona ubona araguhamagaye icyo gihe rero abari kugukoresha mu nyungu ze kuruta isawe rero ba busy apara bya byo kugenda mu muntu akubure akubura kubure busy mbashatse kuvuga ni ukora ibintu byawe wiyemeje ukabikora ukabirangiza kandi ukabikora ku gihe kandi ukabikora neza icyo ni ikintu cya gatatu rero gishobora gutuma ugira igikundiro mu bantu cyangwa gishobora kukuzanira igikundiro mu bantu ikintu cya kane ari cyo cya nyuma uzige kuba wowe mwiza wikwikompara mu buzima bw'abandi ngo ubone uriya muntu ni mwiza nawe ushake gusa nkawe ubone ngo uriya muntu agenda gutya nawe ushake kugendana nawe ubone uriya muntu ajya ahantu nawe ushake kujya kuhajya kandi ibyo byose aba yagiyemo cyangwa aho aba yagiye cyangwa ibyo aba ari gukora ntabwo ubuze ukuntu biba byatangiye guys umuntu uramubonye si inzobe nawe tuvuga ati byanga bikunda ngomba gusana runaka usana runaka wenda runaka atanga amafaranga y'ibihumbi agura amavuta y'ibihumbi ijana wowe na bitanu ufite n'aya bibiri uyabona wenda we yishya kuya ushaka gusana wa wundi ibihumbi ijana usanga ugiye hariya bagukubise ikintu cya mukorogo ejo bundi ukwezi kwa kabiri uzanye ikibara bwa bwiza bwawe bise bugenda wewe igakuba wowe mwiza wowe uri mwiza nta muntu n'uyu n'umwe ku isi ubaho umva yaba abaho hari abantu twazajya tutabona abagabo cyangwa hari abantu bazajya batabona abagore ariko umuntu aba yakurebye umuntu aba mwiza imbere y'umukunda kandi rwose I know ko nta muntu n'uyu mubi ubaho ikintu uba ugusabwa wowe ni ukwiyitaho ukamenya ibyiza bikubereye ukamenya ibyiza byawe ukamenya ati ni igiki kinshimisha ni igiki nakora nkashima ariko ntabwo wavuga ngo ni igiki nakora nkanyishima kuko ubwawe uba ukizi nimba ukunda gukina biyari bikore nimba ukunda kujya muri siporo bikore nimba ukunda kujya ahantu ari hose ku egisipororinga bikore kuko nibyo bituma uba mwiza nibyo bituma ugira wa mwimerere wawe rero wishaka gukompera ubuzima bwawe n'ubw'abandi cyangwa ngo ushake kubaho mu buzima butari ubwawe ibyo ni ibintu bine rero byagufasha kugira igikundiro cyangwa gukomeza kugira igikundiro cyangwa gukundwa muri ubu buzima bugoye muri sosiyete yacu turimo rero guys ibi bintu nubyitaho ndabizi ko uzakundwa ndikubwira abantu badakundwa ntabwo abantu bose ariko umuntu abantu bose ntabwo ariko bakundwa ariko ndabizi ko ntayo umuntu n'uyu n'umwe wanga gukundwa nta muntu n'uyu n'umwe ubaho ntawe pe nabihamiriza esuwe rero rwose ni ahangaha nifuje ko ni ibingibi nifuje ko tuganira kandi ndabizi ko biri bubagirire umumaro niba urebye video yanjye ukayikunda hakaba hari ikintu wungutsemo fasha ukande kuri like usharinge video zanjye ume komenti ushaka kwandika muri komenti wambaye neza usa neza agatima please mume komenti zibe nyinshi mukore like zibe nyinshi kugira ngo nanjye mbone umusada wanyu YouTube nsharingire video zanjye ahantu hagiye hatandukanye rero mureke dusoze video y'umunsi aha muze mbandike neza bijyanye n'imiterere yanyu ikindi muze mufollowinge kuri Instagram yanjye nicyo usaye duse TikTok nicyo usaye duse nkorera mu mujyi wanyandikira kuri izo nimero rero rwose video zanjye nakagaruka kandi zirimo inyigisho zirimo ubwenge murabizi ko ntabatengu ndabakunda cyane rero mureke dusabure muri video itaha bye.